Amabere y'abahungu. Amabere ku bahungu ubusanzwe yageze mu gihe cy'ubugimbi arabyimba ndetse akazamo n'utuntu tw'utuzi ku buryo arikanze dusohoka. Kuri bamwe ntibihagarara, amabere akomeza kugenda yiyongera ku buryo hari n'abagira manini nk'abakobwa. Icyakora ntitwabura kuvuga ko hari ababyimba amabere bitewe na siporo nko guterura ibyuma n'indi myitozo ngororamubiri, ariko abo sibo tugiye kuvuga hano. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe igitera kumera amabere ku bahungu. Ubusanzwe mu kuvuka kwacu 70% bavukana icyo kibazo, gusa mu gukura bikagenda bishira. Ibi ni ukubera ko mu gukura umusemburo wa testosterone ugenda uganza uwa estrogen, kuko ibitsina byombi tugira imisemburo imwe ariko ntinganya ubwinshi. Ibi akenshi bimara imyaka 2 kuri 3 nyuma bikikiza, nyamara kandi hari ibindi bishobora gutuma amabere y'umuhungu akura. Bimwe mu bituma abahungu bamera amabere ni imiti igabanya ubukana bwa sida, imiti imwe ya kanseri, ndetse no kunywa urumogi cyane, marijuana na heroine izwi nka mugu. Ibindi bishobora gutera abahungu kumera amabere twavugamo imiti y'ikirungurira n'imiti ikoreshwa mu kugabanya stress ndetse n'iy'uburwayi bwo mu mutwe. Imiti y'umwijima, imiti igabanya guhangayika, imiti inyobwa n'abashaka kuzana amatuza izwi nka steroids, ndetse n'imikorere mibi ya thyroid. Imiti y'umutima, imiti igabanya guhangayika, ndetse n'imiti inyobwa n'abashaka kuzana amatuza badakoze imyitozo izwi nka steroids, nayo ishobora gutuma umuhungu amera amabere. Imikorere mibi ya thyroid, iyi ni imvubura iba mu gice cy'umuhogo iyobora imikorere y'imisemburo, nayo ishobora gutuma umuhungu amera amabere. Gutubagurika k'umwijima, kuba umubiri udakora imisemburo gabo ihagije, kanseri y'amabya, nazo ni impamvu zatera kubyimba amabere ku bahungu. Reka dukomereze ikiganiro ku kumenya niba kubyimba cyangwa kumera amabere ku bahungu bivurwa. Ubusanzwe kubera ko kubyimba amabere biba bitaryana, ushatse ntiwabyivuza, ariko kuko bitera ipfunwe iyo ugiye kwa muganga baragufasha. Muganga mu kugusuzuma ntihamenye impamvu ibitera, icyo gihe rero iyo mpamvu yabiteraga iyo imaze gukosoka nabyo birakira. Iyo bibaye ngombwa hitabazwa kubagwa nk'umwanzuro wa nyuma, nuko bagakuraho ibinure biri munsi y'ibere. Icyo gihe uhita usabwa guhindura imirire, kuko iyo uramutse ukomeje kurya ibyo ubonye kandi bituma ubyibuha cyane, amabere arongera akagaruka. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kanda subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo.
Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.